Mwiriwe mwese abadukurikiye, abandi mwaramutse, abandi muraho. Mwese Yesu ashimwe, cyane ko twese ariho duhuriye, abakunda gusenga mwese. Turashima Imana ko uyu mwaka Imana yabanye natwe. Ikiduteye ku cyanga hano gushima Imana, mukuri dushima Imana uburyo Imana yabanye natwe. Imana yaraturinze kandi ndahamya neza ko nawe udukurikiye Imana yabanye nawe. Imana yabanye natwe, umuryango mugari wa gusengerwa aho muri hano mu gihugu, aho muri kwisi, mu bihugu bitandukanye. Turashima Imana ko Imana yaturinze. Wari umwanya wo gushima Imana. Uyu mwaka twabonye imirimo y'Imana, yego hacamo ibintu bitandukanye, indwara, ibigeragezo, ariko ntitwabura gushima Imana. Hari n'abacu twabuze, ariko byibuze wowe uracyahumeka. Imana twishimire ko Imana yaturinze. Mboniho no kubashimira kandi uburyo twabanye mukuri, abadusengeye, abatugiriye inama, abantu baduteye inkunga z'ibitekerezo, inkunga zifatika. Mwese Imana ibamugisha. Abantu mwifuza ko umuyoboro wacu wa YouTube channel gusengerwa watera imbere bikajya n'ahandi, mwese Imana ibamugisha. Umuhate wanyu ntago ari ubusa, ko byamera kose inzozi zacu tuzazigeraho mu izina rya Yesu. Kandi turabifurije umwaka mushya muhire wa 2025. Reka mabwire ngo uriya mwaka uzakubere wo kwaguka, uzakubere witerambere. Twawise umwaka wo kwambuka ufite icyo wambukanye. Reka mu bitekerezo yawe, mu mihigo yawe, mu by'ugambira mu buzima bwawe, Imana iguhe kutura muri uriya mwaka. Imana izakurinde ibitebwa muri mwaka. Uriya mwaka uzakubera umwaka w'umugisha. Ibyo utagezeho muri uriya mwaka, uriya mwaka uzabigereho. Uyu mwaka twinjiyemo uzakubera umwaka w'impinduka, umwaka w'ibyishimo. Mbese uyu mwaka twinjiye muzakubera umwaka wo guseka, uzakubera umwaka wo kwishima hejuru y'abanzi bawe. Dore ko iyo umuntu atera imbere bamwe barishima, ariko burya abenshi nabarakara. Dore ko abantu benshi batanejejwe n'iterambere ry'umuntu. Habarimo n'abagucukurira inzobo, abandi bayikinyamenyu, abandi batega imitego, ariko ntibisakubuze n'ubundi kwihuta ngo ugere ku cyo ushaka kugeraho. Umuntu ntakurwanya muri ya mwaka ashaka kudindiza mu mugambi wawe cyangwa se mu nzozi zawe. Uzarusha gukora cyane kugira ngo ugere ku cyo ushaka kugeraho. Hamwe n'Imana, Imana izagushoboza kugera ku nzozi zawe. Ntugatege ubwoba n'imigambi ya Satani cyangwa se imigambi y'abantu, ahubwo ugire inzozi nziza. Mbifurije umwaka mwiza, umwaka w'umugisha, umwaka wo kwaguka, umwaka wo bubyutse, umwaka w'amahoro, umwaka. Erega umwaka nitwe tubatiza. Erega bantu mw'Imana mudukurikiye mujye mubatiza umwaka. Nimugatinye ngo mu mutego gwa nibuha bihari, kuko Imana itumenyera hazaza, tumenya hahise. Uyu mwaka rero twinjiyemo n'umwaka w'umugisha, n'umwaka w'amahoro, n'umwaka w'iterambere, n'umwaka wo gukora cyane, n'umwaka wo kwaguka. Niyo mpamvu icyo wambukanye ni inzozi, ni ibitekerezo, n'amahitamo meza. Imana izabane nawe mu izina rya Yesu. Turabashimiye, tubifuriza umwaka mushya muhire. Kandi nimufite umuntu ukunda inshuti yawe, umuntu wegereye, muremere ubunani muri iyi minsi, cyangwa se rwo n'umukene nawe muremere ubunani, mukandira akanyenyeri nawe yumve ukuntu Yesu agira neza. Ntacyo urabitwaye. Imana ibamugisha. Mwamuri kumwe na Imana Wararisi, mukunda kumwita Prophet Wararisi. Imana ibamugisha. Ntabwo nasoza nashimiye abakozi tubana no kuri gusengerwa, ari abari hano bari kure, nabo Imana ibamugisha. Sinabura gushimira itorero mbarizwamo, naryo Imana ibamugisha. Babanye natwe, babatugira inama, n'ababyeyi beza. Imana ibamugisha. Ngiye mu itorero rya DPR, nyura amasengesho kuwa gatatu hano kuri Sheri. Kandi n'ababyeyi beza, n'itorero rira neza. Nabo ndabashimiye uburyo badufasha mu ivuga butumwa. Imana ibamugisha. Hari abantu batajya bashimira aho barizwa, ariko ngenda bashimira kuko bambera ababyeyi beza. Imana ibaho umugisha. Turashimira ndetse n'igihugu cyacu, turashimira abayobozi inzego zitandukanye, nazo zabatubereye ababyeyi beza, kuko udafite igihugu kirimo umutekano n'amahoro ntabwo wakora neza. Ariko n'inzego nazo zatubera ababyeyi beza, nazo Imana ibaho umugisha. Turashimira abantu bose mu nzego zitandukanye babanye natwe. Turashima n'umuntu ubona gusengerwa ari ubwa mbere ayibonye, agakora subscribe, akiyandikisha. Abadufasha ivuga butumwa nitwa tumusharingaho ko dusize ijambo ry'Imana ritari kugeraho. Mwese Imana ibaho umugisha. Icyo mbifurije muzabona ubugingo
buhoraho mukiri hano mu isi muhahe muronke mu izina rya Yesu amen.